Mu karere ka Nyabihu, mu murenge wa Rugera, abaturage begereye umuhanda mushya uri gukorwa uturuka mu muhanda mugari wa Musanze Vunga bafite ikibazo cy'uko bemerewe ingurane z'ibyabo byangijwe bakaba batarishyurwa. Ni inkuru twateguriwe na mugenzi wacu Patrick Tuyishimire. Bamwe mu baturage bari bafite amasambu hafi y'umuhanda mushya uri gukorwa uva mu Tubungo werekeza mu misozi ya Marangara na Cyazo, baravuga ko bari bijejwe ingurane z'amasambu yabo, ariko amagingo aya bakaba barategereje amaso yaraheze mu kirere. Mbere baje kubarura, nja no kubaruza, bampa itike y'amafaranga yanje, ariko bakambwira ngo isambu yanje njewe ngo ntabwo nkaboneka, haboneka amagari, kandi mfite n'icyangombwa ndagifite cyayo. Bakantuma icyangombwa cya UP 4979, iyanje ni UP 978, nahawe na data, mfite n'icyangombwa cyayo. Kuki iyo nguranwa yanje ntayibona? Nayikurikirana gute? Ubwo bavuga ko batarabona ingurane z'amasambu yabo, ariko bavuga ko ibyangombwa byose bari baramaze kubishaka, bamaze kubyuzuza, ndetse n'amasambu bakaba bari bamaze kurangiza kuyabaruza. Ikirego cyanjye ntabwo nigeze ndeka, kuko nje nagiye kubaruza, mbaruriza ahantu hitwa mu Tubungo, hazaga abantu baturutse ku karere batubarurira, na rwiyemezamirimo yamfotoreye kuri iyo sambu yanje. Amaze kuhamfotorera aragenda arabijana, nja kubaruza. None ubu nje iki icyangombwa cyanjye ntabwo bagihaga agaciro, n'inguranwa sinzi hiri. Ese bambwire niba iyo aho iyo n'icyo cyemezo cya UP 979 ndagifite, naco barakintumye ndakibereka. Nibambwire noneho ko iyo nguranwa yaba yarasohokeye kuri iyo UP 979, iyanje 979 n'umunani ikaba ntayo yabonye. Nakurikirana iki? Nabigenza gute? Aba baturage kandi barasobanura neza ko uyu muhanda numara kuzura bizaborohera mu kubona serivisi ndetse n'ubuhahirane hagati y'imirenge ya Rugera na Shyira. Uyu muhanda wacu wari urimo gukorwa, na n'ubu ngubu uri gukorwa, ariko nturasozwa. Kugira ngo umuhanda bawukore bawurangize, iterambere riboneke. Uramutse uje wadufasha kuko turi abamama, twajya tujya guhahira mu Ruhengeri, tukazana ibintu tukabicuruza, tukarangura imboga, tukarangura amashu, tukaba twagura ibintu byinshi cyane. Mu cyifuzo cy'aba baturage, barasaba ubuyobozi ko bwabarenganura kugira ngo ibi byangombwa bamaze kubona bihabwe agaciro. Ndasaba kuhabwa inguranwa y'icyangombwa cyanjye mfite, kuko ndi n'umuzungura wa magari kuri iyo UP 4979, nayo nkayizunguraho, nkabona ubuzungure, ko data yarashaje. Ku murongo wa telefone twavuganye n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rugera, Salomo Kabarisa, yatubwiye ko iki kibazo bakizi, icyari cyarabiteye ari ingengo y'imari yari yararangiye, ariko ubu ikaba yarongerewe, bakaba bavuga ko mu kwezi kwa 10 abafite ibibazo bose bizaba bimaze gukemuka. Koko icyo kibazo turakizi, ko umuhanda wari umaze iminsi udakora kubera ikibazo cy'ingengo y'imari, ariko icyo kibazo cy'ingengo y'imari mpamya ko cyakemutse, cyane ko nabiganiriye n'ubuyobozi bunkuriye ku karere, bakatubwira ko amafaranga yabonetse, wari gukorwa amaprocédure kugira ngo amafaranga ajye kuri konti ya rwiyemezamirimo, noneho n'imirimo yongere ikore. Nabo barabyibonera ko bimaze iminsi nta mashini zirimo, ariko imashini zikaba zagarutse, tukaba duhamya yuko bitarenze uku kwezi kwa 10 icyo kibazo cy'imihahirane n'imigendekere neza y'umuhanda bizaba bimeze neza. Abaturiye uyu muhanda bose baravuga ko ubu bagiye kubona serivisi mu buryo bworoshye, gukora ingendo bajya gushakisha serivisi z'ubuvuzi ku bitaro bya Shyira n'ubuhahirane hagati y'amasoko za Vunga, Musanze n'ahandi. Tuyishimire Patrick, Goodrich TV, mu burengerazuba bw'u Rwanda.